Munsi rero ko mbona musa nabambaye neza nk'abantu wenda bari bambariye umugeni cyangwa basebukwe byari bimeze gute no bukwe bwo muri famiye je nari se wabo oya noneho hari isano dufitanye na urumusi oya urumusinga ndumusinga nka mwishwa wabasita ubwo niki cyawe indu yo nino yo uyu niki cyawe ese ukuru none se man ku uyuga ntaho duhuriye kubera ko numwishwa wabasita nanjye nka umwishwa wabasita bivuga ngo twembi turi nzishwa z'abasita ubwo se ntimwe wamuvuka oh ubwo yabari iki cyawe dusangiye nyokorome yapana muyomba nyokorome wowe abantu baza bavuga ngo hari igihe umuntu yambara neza kambara neza cyane ariko taranatwereye namwe bizaba bibabaho wowe waratwereye ntabwo natwerereye ariko no kuza nabyo no gutwerera gukomeye cyane kuza ahubwo nibwo bipfura kubera ko ubukwe n'abantu ubukwe rero butarimo abantu iyi ni intwererano ubukwe bwakuye ariko noneho ibaze kuba udatwereye noneho ukanakonsoma ukanywa fanta niba abana ariye nabwo ukarya ubwo uba watwereye cyangwa uba waje gukonsoma aya makwe ntabwo bakirya kubera ko ntabwo nanywe na soda nanywe amazi umuntu nzi waruvuye hanze basigaye bateretana kuri telefone gusa ni parene parene ni parene waruvuye hanze hajya parene abaho ni marene ni marene pare ejo ndazatangira ngo mufite ingano azuza 18 19 kuzamurira hejuru wagiye ariko ari cyane urana ko ari cyane isura yanje ko ndi umwana ni cyane gitoya cyane umwana data nariye neza iminsi igihe yarashishe gusa iminsi igihumbi ya mbere nariye neza kugira ngo imasa gutya Yese reka nongere mbahe ikaze kuri Papa Legend TV twizere ko mumeze neza mwisaho muherereye nitwa Imabure nk'ibisanzwe uyu munsi twaje mu bukwe tuwasanga na amabogare n'abasore bacu babiri baraza kubivuga mu mazina ariko ndakeka agakoni ko murakamenyereye cane wa agakoni gawe ni bisanzwe kazina nako kajemo agakoni sare umuntu akamenyereye wapi na urakazi agakoni nanje ndakazi nta muntu utakazi karamamaye yageze ahantu henshi cyane n'indirimbo uzukitwaza nawe oya yewa akiza ntwara ahubwo mubaze ngo ako gakoni umubajije nakahe akubwira ko ariko nagisubize ikibazo niwe wari kukibaza kubera ko niwe wakaririmbye nanjye narayirebye gusa nurakimwe wumvisemo numvishe gusa nyine n'ugukubita gakoni ariko gananjye ako gakoni ntabwo nasobanukiwe ko ariko ahubwo nyine nansobanurire mu mazi kubyagenze kuvuniramo ariko ubushize mana ubushize hano nasobanuye agakoni ubushize waragasobanuye kandi nawe araje kureba ikiganiro cy'ubushize ntako ntageze kabisa naragasobanuye uyu munsi rero mbasanze ahantu mu bukwe mwambaye neza kabisa Ewa na mwambaye neza pe bro iryo koti wari guzanga iri koti ni 600 z'amanyakenya ubwo ni amadolari 60 koti ryonyine data tudashize mika eshati ni kirato nambaye kanzu yaryo ni pantalo yaryo ndayo nshizemo nshizemo ikoti gusa Kinge iri ryawe ryo rihagaza ngayo wa nicyo kimwe wa kimwe n'iri ngini bitandatu rifite ni pantalo yaryo arabizi uyu nguyu nari dodesheje turi kumwe ni bitandatu habe n'iri twari kumwe ntubyona ko nanya ngira irisa gutya aya makoti ndarigira irisa gutya dukunze nyine kwambara ibintu bimeze kimwe uyu munsi rero ko mbona musa nabambaye neza nk'abantu wenda bari bambariye umugeni cyangwa basebukwe byari bimeze gute no bukwe bwo muri famiye je nari se wabo oya noneho hari isano dufitanye hari isano dufitanye ukuntu ariko twari twaje nyine kuririmba mu bukwe
ariko harimo nakantu kagasano tu kakantu kagasano urabona ari ukuntu none ibintu by'amasano y'abanyamurenge bigenda bihura ugasanga ngo ni nyogosenge none ugasanga ngo ni mubyara wasogo ngugaba so wanyu ibintu nk'ibyo ushize ubushize ubushize tuganira narakubaje ngo ese urumuki aducaviranye ngo urumusilivateri abantu bagusomamo kutamenya amasano amasano ari umurara ntabwo ari umurara yari kuvuga umurara wiwe akomoka ariko nawe nta mirara undusha mani nanje ntayo nzi nyinshi cyane uvuga ibisekuruza bingahe wahekerwa noneho wowe urumuki umuzigawa ndumwishwa abasita ndumuzigawa umugogo abasita umwishwa abasita abaki sita gasimbazi cyane ariko yaba bakera imujabutse uko nawe yahetse ya nturumu oya wewe na urumusi oya urumusinga ndumusinga nka umwishwa abasita eh ubwo niki cyawe induye nino uyu ni iki cyawe ese ukuru none se man uyu ga nawe duhuriye kubera ko numwishwa abasita nanjye nka umwishwa abasita bivuga ngo twembi turi nzishwa z'abasita turabishwa abasita si ibyo se ahubwo bukuru imanya nayiwe wapi manyana y'umuntu mushaka iryo sano byanze bikunze rirahari sano ntari haba mana kuvuga ngo niba mwembi murabishwa none uzi sano dufitanye ni ukuvuga ngo twembi turabishwa abasita niryo sano dufitanye numwishwa wabo nanjye nkaba umwishwa wabo none twagenda tugahurira iriya mu basita none se usanze wenda musangiye wenda nyokorome mwembe mufite nyokorome umwe ubwo se ntimwo bamuvuka ubwo yaba ari kica dusangiye nyokorome oya pana muyomba nyokorome wowe ni ukuvuga ngo dusangiye nyirarume we ni ukuvuga wanyu mwembe dusangiye nyirarume wacu twembe Niki man vuge neza wowe kuravuga ngo dusangiye nyirarume wacu twembe umva hano dusangiye nyokorome wacu twembe sibyo se wacu nyine ngewe nawe vuge neza ibintu uzoyibaza abasaza wa uzeye ko uzabaza ahubwo dusangiye muyomba aha umva man dusangiye muyomba urumva nge n'uyu nguyu twaba turi nk'abo kwa muyomba ni nk'uko ukuru ntareke ikiganiro twaba turi abayomba abasaza aribo bazagira twaba turi abayomba abasaza aribo bazabaza iki kibazo okay uyu munsi rero mwari hano ni mwari ku ruhande rw'umuhungu cyangwa rw'umukobwa twari ku ruhande rw'umukobwa wa mwembi nari naje mwerekeje yaraje kuririmba nanjye nziramo hari abantu baza bavuga ngo hari igihe umuntu yambara neza akambara neza cyane ariko taranatwereye namwe bizabibabaho njye ntabwo natwerereye nkubeshe se ariko intwererano yanjye natanze ni ukuza gukora savisi bansabye gusa ntibakwishyuye aya ntabwo banyishyuye nese mbeshe nta muntu bari kumwe hano muri bande bande iriya yose bivuze ko mwakoreye ubundi bande yari irimo ariko njyewe ntabwo byabaye ngombwa ko banyishyura kubera ko ni umuvandimwe nyine ntabwo namwishyuza wewe waratwerereye ntabwo natwerereye ariko no kuza nabyo ni ugutwerera gukomeye cyane kuza ahubwo nibwo bipfura kubera ko ubukwe n'abantu ubukwe rero butarimo abantu iyi ni intwererano ubukwe buba bwapfuye ariko noneho ibaze kuba udatwereye noneho ukanakonsoma ukanywa fanta niba abana ariye nabwo ukarya ubwo uba watwereye cyangwa uba waje gukonsoma aya makwe ntabwo bakirya kubera ko ntabwo nanyweye na soda nanyweye amazi kandi amazi hano ndumva ahendutse cyane tanu ubwo twariye amakwe ya hano gaba zamabaza baje gusezerana ubwo urumva ntabwo twariye nta kintu twakonsomye ahubwo twamuhesheje ishema kuba twaje mu bukwe bwiwe ubukwe ni abantu ashobora kugura izo fanta n'iki cyose ariko akabura ababinywa ariko twebwe ku bw'agaciro twamuhaye twabujemo hanyuma wenda muri rusange usibye mwebwe ko hari abantu bacokora wenda ibyo bintu byo kuvuga ngo hari igihe umuntu yicapa kabisa akambara neza akagira gute
yarangiza akaza kicara imbere kugira ngo naboneho keke wende taza gushira tarahamugeraho noneho mane ibi bintu utuntu batanga hano mu bukwe ngo za keke ngo ibiki natwe nyine dufite ubushobozi ku buryo umuntu yakenera kubyigura akabyigura wenyine rero nta mpamvu zo kugira ngo umuntu ajye imbere aburiyo keke cyangwa afata ngo ubwo uyigura kangahe tuvugishije ukuri mu rugo uyigura kangahe yo kurya gusa atari mu bukwe mu rugo sinaba ari inshuro nyigura ariko uko nyumvishe nyikene ndayigura atari mwisa bukuru tuvugishije ukuri keke tuza tuzinywesha icyayi buri munsi keke keke ne yamwe gitondo yo kunywesha icyayi keke breakfast keke keke ni breakfast uvuze keke mu bukwe isigaye isanzwe cyane umuntu asigaye igora muwiwe akagoma gakata akajya rero nta birenze kera tukira abana nibwo twageze tujya kuvumba wende kumvusha urashaka kuyirya cyangwa soda ariko ubu ngubu twara kuza umuntu asigaye byiguriye keke zaraciriritse zaraciriritse cyane hari umuntu wenda muri mwebwe ushobora kubaza story wenda y'aba bantu mwaziye wenda mu bukwe y'uburyo wenda bakundanye n'iki niba hari inshuti zirimo wenda noneho chanze cyo barakundanye nyine barateretana uce bara uce bamare guteretana bajya mu byo kubaza n'ibiki bamasha gukora igikwe amakuru afite ya nyere chanze cyo bose bari hano niba bari hano atawe ubuke ntumenye niba bose ari abahara cyangwa niba ubu ngubu bari mu guhisha wa bari mu guhisha cyane umuntu nzi waruvuye hanze basigaye bateretana kuri telefone gusa ni parene parene eh ni parene waruvuye hanze hajya parene nabaho ni marene eh ni marene eh pare eh pare parene eh yuvuye hanze yavuye hanze kaisa okay hanyuma wenda turi no kugana ku musozo w'ikiganiro reka wenda mbabaze uyu munsi wenda n'uyu nguyu ejo wenda nimwebwe ndabizi muracyara abasiribateri bigeze he nibyo busiribateri kuvuga se wabishire aha yego kuraca imbere ya kamera wa kandi karakano nukagakate noneho noneho ugira ubusiribateri wabanje ukavuga ku by'ubusiribateri mana by'ubusiribateri turacari batoya arabura nk'imyaka ingahe kugira ngo twisuganye natwe igihe cyacu nikigera tuzabukora murimo kubyisuganya mu muri kumwe kubitegura uvuga no gushaka ifaranga uri mu kugenda kuvuga ubukwe ufite kibumbe magana ngahe byawe kugira ngo ubone kubwira umuzee umubwire ngo mfite umugeni ubanza gushaka amafaranga noneho aya mafaranga wayabona ukabona kujya kuvuga ubukwe rero ko turashaka ubushobozi kugira ngo umuntu azatunge umwana w'abandi neza atazasubirayo papa no kuza ariko k'uwo mwana nyina hari eh ntawo hari wa ndi gutyo ndi gutyo data ari gutyo wa nese mbeshe nange ndamuza ari gutyo pi ari gutyo wabonye hano mu bukwe wenda ushobora kugira gutyo kabenguka ubundi se ari wagera mu gihe cyo tereta mana tugishwe ndo umwana kiguzi ni njya kugeza nka 30 ejo ndazo nzatangira ngo ubufite ingano azuza 18 19 kuzamurira hejuru wagiye ariko ari cyane urana ko ari cyane isura yanje ko ndi umwana ni cyane gitoya cyane umwana data nariye neza iminsi igihe yarashishe gusa iminsi igihumbi ya mbere nariye neza kugira ngo imasa gutya ariko ndi mutoya cyane okay reka dusoze ikiganiro wenda sinzi niba hari ubutumwa mushobora kunegenera abantu bose babaje n'abantu bakuru bari bakurikiranye iki kiganiro kuri Papa Legend TV hanyuma wenda tubasezerere mukomeze na reception wenda keke itaza gushira mutararyaho api man keke se nundi ni ahandi tukicaye inyuma sinzi ko itugeraho nta byiringira kabisa ko itugeraho sinzi kweri ariko ntitworeka gushimira abantu musi ntabwo twigeze dukora ku ndirimbo zawe cyane na kariyeri twizere wenda tuzakora iki iri mu nzira bamumbaraje niba nayo ndafite iri mu nzira mani mfite indirimbo nyinshi maze kwandika ariko ndi guteganya kujya kuzikorera Kigali indi ndayisohora muri uku kwa karindwi gutangira gusa ariko nari nzi ko hagati aho ngaho nari nzi ko wenda uri buze guperforminga gakoni ariko ariko kuvuze ngo mu bukwe si ubukwe wa no indirimbo buri ndirimbo ifite ahantu iririmbwa
indirimbo gakoni yoyirimba nk'ahantu mu tubari mu biki ariko ntabwo yirimba mu gikwe mana nese wabwira umukwe warimbira umukwe hari base bukwe ngo gakoni ngo gira gutya nugurure ubwo sije bintu wabimuririmbira ruhamvuniremo yewe ntabwo wajya kurema ngo ruhamvuniremo mbere ya base ariyo waririmba kandi gabase barubaho gacane wa kandi urabizi ibintu baba bari gupfusha bari guhisha utuntu tumwe n'utundi reka mbashimire rero kuba mwatwitabye tukaba dukoranye ikiganiro kitari kigufi kandi nizere ko kizafasha abantu benshi mwakoze cyane mane ntiwari wabonye ko uno munsi nazanye n'ababodyguard ababodyguard bari bahari hariwo nabonye hariya hariwo ndebye itasubira inyuma ariko nababonye garage ibi rero ni urukundo rw'abafana inaje ni urukundo rw'abafana tarare indirimbo za kingeri agende bazirebe bakore subscribe kugira ngo bizagende neza abanyamurenge tuzadushigikirana ibyo byiza abanyamurenge bose ni indirimbo z'Imana ariko uyu nguko era yaragiye zuba nk'uzitegera nawe ze iziwe jigandu umuyumbe ariko inza nzumva narazirebye turabayumbe twese mana narazango zo zumva wihije aya nanga njya nisha sinjya nisha telefone ni yanjye telefone ni yanjye nago njya nisha ndazireba ariko gandu umuyumbe reka mbashimire cyane uyu munsi simba savyo wenda kuririmba next wenda nzabasaba kuririmba kakanya rero reka dusoreze ikiganiro ahangaha ndabashimiye cyane mwe twari kumwe kubera ku musozi wacyo nitwe mabure nk'ibisanzwe mukomeze mugire ibihe byiza.